iyi minsi ntisanzwe, turatutuba ikana dushaka ibidutunga. Bamwe bagatunga amatona, abandi bagatoragura udutakara hasi. Ubwo amatiku agatangira. Nutabyigana ntuzabyibuha, ababyiruka bazakubyiga, babyimba usigara ubyibazaho. Abandi isi Imana zirabaha, tubifurije amahoro n'amahirwe muri ako gakino k'abakire. Uyu mutipe yitereye mu gipasiteri, yari azi kwiterura akitigisa, abaturage bakamutinya. Ahataragura imitungo abatipe baratanga. Niko gutekereza tuwatereta nkatura hasi ntagiraho ntura nk'abandi, ahita abikora uko nyine. Aramutahana mutereka mu ntebe, batangira gutomorana batakana. Maze wumve unyumvire, tega amatwi wumve. Uri agatako gatera umutima wanjye gutuza, ibyo ntunze byose ndabigutuye mukunzi. I love you. Nanjye nzagukunda kugeza nkuhararutswe. N'ibyo kumpotera nzaguhotora. None se sibyo? Umunsi wibeshye ugatinda utinze, nzaguhwitura mu matwi. Joteme. Sinzagusindagiza wasinze, nzagusunikira munsi y'umusozi. Nanjye nzagusasira igisura, ntuzasinzira utansobanurira aho wataye ubusugi. Bakomeza gushyenga basa n'abashyamiranye, basa n'ababutse ishyushyu. Barahaguruka. Barasohoka. Kumugabira atagabanije, ati ntitwirirwa dutumira abaturanyi, imitungo yose ni iyanjye. Ati uzajya usoroma imboga uziteke, zizatuma utoha amata muhorane itoto. Ati izi mboga ni imbogeri, zitamiye amata aratoha. Ukagenda utigisa abaturanyi bakagutinya. Ati nimuze murebe wa muturanyi wo kwa Toma, aragenda atigisa kubera bahinze inyabutongo. Bakomeza kuganira bagabirana, ati ngariya matunda azakurinda imbeho. Ati hepfa naho hahinze imiteja n'amatunda. Ati hakurya hariya ubona hahinze icyayi gicyaha imbeho, ikaguruka ikagenda burundu. Ati muri kiriya Kigarama uhafite ifamu itanga ishyushyu, ugashyuha ugashira imbeho mukunzi, uzahorana ubushyuhe ku mutima, ndagukunda. Ariko uyu mutipe aratereta bitangaje, ngo nagutereye jaride y'abajijutse, ntuzajarajara ushaka izuba rizajya risanga ugaramye ahangaha. Ngo nimba mfite umwanya tugaramane nk'umugabo n'umugore. Mbega umunyamatiku. Umugore ati worosoraga uwabyukaga, ngo ngwino njye kukugwira we. Ubukire bususurutse urugo,
niyo mpamvu ababushakashaka badashinga ikirenge hasi. Mu isi si iwacu, n'ibyo dutunze si ibyacu, iby'uyu mutipe birababaye. Ya mitungo ya wa mutipe yaratumutse irataha, isubira ku wayitanze itamuteguje. Nta gutinda atangira gutongana, atangajwe no gutoragura yaratunze ibya mirenge. Yagiye asenya asandaza aho gusigasira ibyo asaruye, none agiye gusaza asabiriza kubera gusonza. Iyi si ntisakaye koko. Aho kugira ngo dusonze tuzasazane inzara, basohoka ukadusiga ukajya gusabiriza. Tusanga asaba ari usomera wa musazi. Baratangira baramutonganya nk'abamutura ishavu, niko gutoroka arabatatangira gutoragura. Ubutunzi buratenguha bugatuma umuntu mukangaratete. Nimutuze n'abadatunze muzatunga. Aramutenguha, aramutungura, aramutekerera, aramutuhura. Nyaboneka itondere gutagaguza imitungo utabitekereje. Kwiteganyiriza ni ugutinda iteme ritwambutse inyanja yabukeye nabi. Dore umusani w'umusitari, ese ko agenda nk'uwasinze yasomye he? Cyangwa se n'isari? Ndabona afite isesemi, ndabona yabuze aho ayisuka. Niba bagutesheje gutoragura imitungo y'abatazi urugero rwo gutanga, ntibagutumye gutongana cyangwa guturugo, ahubwo bagutumye gutekereza ikindi wakora utikoreye imitungo y'abaturage. Banyarwanda, uyu mutipe ageze kure n'uwo gutabarwa. Uyu mutipe ni mu mutabare, mureke kumuteza abantu ngo yatamiye nabi. Mumutere uducere arebe ko yabona umuceri wo gucubya inzara. Nimuzinga tuzinduke duhashye inzara, tuyizengereze tuyihashye, tuyitekure nk'abata inzigo. Mbese uyu mutipe araza gutombora abona bamutamika tore ka mitende, cyangwa inzara iraza kumudanangira imudunuzi muture hasi akukagaherwa ibye byibagirana? Yemwe yemwe abahano, nimuntabare, nimuntengere. Umusabye arabasaba, nyaboneka nimuntabare. Yemwe yemwe, nyamara ndatabara. Nimurwaneho, ndashonje ndashonje ndashonje. Yemwe yemwe, nimuntabare, nyaboneka mundengere, ndatabaza, nimundwaneho. Yo yo, yemwe yeah.
yemwe abantu nimuntabare nimuntengere umusabye arabasaba nyaboneka nimuntabare yemwe yemwe nyamara ndatabaza nimurwaneho ndashonje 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 yemwe yemwe nimuntabare nyaboneka mundengere ndatabaza nimurwaneho yo yo sibwindura ikiza ndende umuturage udatenguha abadatuza baratabaza abatunze ngo mubaremere ndabatumiye ngo muntere ingabo mu bitugu tujye dutaramana iteka muragatunga mutuje.